yacu, ikipe y'Abanyarwanda. Reka nongere mbikubwire, reka mbikubwire kuri aya Ngamba zari reka mbisubiremo. Ngo byaravuguruwe, byasubiwemo. Reka nongere mbisubiremo kugira ngo abantu babyumve n'abantu bari kwipima. Reka mbanze mbyumve, reka mbivuge n'abareba, mwegere amaradiyo, muyegere neza. Umuntu uri kuvuga waganirije uwo mukinnyi. Uramuzi? Sinshaka no kumumenya. Uramumenye. Uwo muntu naramumenye. Uramuzi. Uwo muntu wamuganirije, mubwira hasubire dufate ifoto imwe gusa ari kujya kumuganiriza. Yibeshye ahasubire. Mubwire yibeshye, ahirahire, yongere asubire kuganiriza uwo Kazungu, muntu. antene niyo ikomeza. Mubwire ahirahire gato n'umunota umwe wonyine tumubona ari no kujya Hari amafoto ndi kumuganiriza. guhiga, hari amafoto ndi guhiga. Ubundi ibindi biraza nyuma. Hari amafoto ndi guhiga muri archive. Ibintu byahindutse hano kuri ubu butaka. Iyi summer transfer zizabera kuri ubu butaka uzambwira. Rayon Sport ntabwo izagumana Kane na Mugiroroje. Ibyo simbizi. Rayon Sport Ariko iyi Rayon summer Sport ntabwo irimo kuvugana na Iraguha Haji kubera ko ari mu Mavubi. Kazungu Clever, iyi summer nongere mbigusubiriremo, transfer zigiye kubera kuri ubu butaka. Rayon Sport ntabwo yongera Kandi muri buri kipe Ntabwo yose yongeraga. muri izi zikomeye wavugaga, hari imwe nzi, hariyo biganira azi, n'indi tukirimo turahiga ibyayo neza. Ariko iyi summer Rayon Sport izaba ifite abakinnyi 22. Gusa. Gusa. Abantu babyumve neza, Rayon Rayon Sport, reka nongere mbisubiremo. Izongera kujya Aba gukina. bantu numva bari kwivugishwa Wasiri utuntu ko akiri ntazi. impakara? Hari utuntu ndi kumva abantu barimo barivugishwa two ku ruhande. Uwayibye mu Rayon komisiyoneri. Sport, nongere mbisubiremo. Utarayibye ntazongera ukundi. Abakinnyi 22 nibizaba ifite, n'abakinnyi ba academy batanu bahoraho bayifasha imyitozo. Ibyo. Cimpaka Wasiri, cimpaka. Iyi summer nongere nguhe n'akandi kantu, maze iminsi mbicecetse, narabaretse numva muri kuvuga utuntu ntazi. Ikibuga ni Iyi icyawe. summer ikipe ya Rayon Sport izaba ifite directeur technique w'umuzungu. Aho turi kumwe. Ntigiye kwibwa. Reka nongere mbisubiremo, Kazungu. Directeur wa siporo. Aho turi kumwe. Ndaza kubigusobanurira ku ruhande. Iyi summer ikipe ya Rayon Sport nta gihindutse irayinjiramo ifite directeur technique w'umuzungu. Antene ni iyawe Wasiri, ikomeza. Rayon Sport, nongere mbigusubiriremo, izaba ifite abakinnyi 22. Gusa. Ubu mbishatse ntabwo na payroll bazaba bahembwa. Siri ko ari guca impakara. Abibeshya rero babwa Ngo bakanamugira barababeshya. Ngo polisi, ngo rega, ngo abakinnyi ngo irabamaze, ngo arabo ngo irimo iravugisha. Sawa, guma muri uwo mujyo. Ngo confirme se. Ngo polisi Ntuvunike. irabamaze. Umva nkwibwirire, ushire impumu wa mugani wa Kazungu, atazagira utuburira za Rayon ngo azibeshye. Wenda kukubwira ngo ibintu byari byakomeye. Polisi ibitekerezo Hari ibintu byayo biri ifite. kwinjira mu biro. Ibitekerezo polisi ifite. Ngo runaka ngo aragiye. Mubonje, uzi icyo bita kubonja? Eh. Kwa kundi twabwiraga akanyabunyobwa zamani ngo wambonjeje mbonja. Iyi Kugira ngo summer. wumve ko buryoshye. Polisi. Iyi summer. Polisi abakinnyi irimo gushaka. Itangiye kundyohera tutarahagera. Nta muntu wo kuri ubu butaka atagira utuburira. Kandi ndi kukubwira ngo Kazungu. Habari zinjiraga muri ofisi. Niba Kazungu, Kazungu, habari zinjiraga muri ofisi zari Wasiri zirimo natubwire. zirabwira abantu. Wasiri natubwire neza, ni byiza ko Rayon Sport izaba ifite abakinnyi 22 n'abandi bavuye muri academy. Babafashe imyitozo. Uburyo abo bakinnyi bazazamo ntabwo ari ubusanzwe. Jye nasabye 23. Reka nongere mbigusubiriremo. Twashoringe ko Jye nasabye abantu 23. buri muntu wese ngo ni inshuti ya Jean Fideli, undi ngo ni Reka nongere ngo ni inshuti ya mbigusubiriremo. Namenye, ngo aramuzanira ngo ni Musoni, ngo ninde aracembacemba. Ndimo ndashaka ifoto ya Paul Wera. Negamye. Sinya. Eh? Paul Wera sinzi. Ajya ngo si Ninde Musoni, si wa wasinyije Musoni. Paul Wera? Ninde manager wa Paul Wera? Paul Were sinzi. Wasiri ntiwari umuzi. Musoni. Ni Musoni, niwe wazanye Paul Wera, yanasinye mu biro bya Rayon bari kumwe. Niyo Musoni, foto ndimo ndashaka. Ariko uri kwishaka. Eh. Ariko uwo musore Niyo ndimo ugurira ndashaka. APR abakinnyi akabagurira Rayon Sport. Harya ku Uwo kibuga musore harya ku kibuga Ikibazo si cy'indege. ukugura abakinnyi, ni abahe? Badashoboye. Ntabwo ikibazo ari ukugura abakinnyi, Kazu. Badashoboye. Ikibazo si ukugura abakinnyi, waguze nde? Ko nashaka kubikwereka. Musoni uzanira APR abakinnyi na Umuntu Rayon. bita Traore. Ndimo ndakurura ku kibuga cy'indege kuko abakinnyi bombi Umuntu bita narabakiriye. Traore n'uwiwe ndimo nabikurura kuko Wasiri yarambwiye ejo ngo ariko ngo Anta, ngo uko bivugwa ko ari waguriye Rayon Sport Traore na Paul Wera. Nasi ibyo bintu ukibyibuka? Ndavuga ni Anta. Ko nyuma Haba hari nabikubwiriye umuriro hanze ufite kuriya twisekera. Haba hari umuriro ufite ubwo bujiji bwo kuvuga ngo Anta ngo atugure ngo Paul Were na Traore, abo bakinnyi se mbazihengeye? Mpita nibuka ko mu mafoto Rayon Sport yapostinze kuri social media umuntu bita Gumya Musoni ubona yari ko urenda kuhagera. Musoni twahuriye mu Giporoso, Giporoso cy'igiharawe, isimenti nako giharawe. Ahambwe atari ku Anta ko. Ko mwigira abantu bazi umupira, ko numvise kuri radiyo upinga umuntu bita Paul Were. Paul Were mufiki woza umupira, ngiye ko nurira indege nkajya kureba abakinnyi, niko yambwiye musoma. Ni bwo bwa mbere nanamumenye mu Giporoso, mu Gisimenti. Yarakubwiye ngo Uzi ngo ikintu naziraga ngo ni uko ngo abakinnyi ba Rayon ngo bamwe n'abakritikaga abarabimbwiye. Ndarurenda Kabiri twagira keza amanuka. ndimo ndagishaka, ndayigeraho. Twagera. Ndayigeraho. Gira vuba batarayikuramo. Mu Rwanda Musoni yazanye Hari itima, hari umwe byibura. Umwe byibura itima, hari uwo tuzi. Kuko wakara twabuze umukinnyi we ukomeye, ko nuvuga Onana yaje ari umukinnyi w'umwana. Onana nta nubwo ari uwe. Yaje- Onana yamuhawe n'Umukameruni, n'Umunyarwanda uba muri Kameruni. Ariko niko abikora. Oya. Niwe Ntacyo, niwe wamumwohereje. niwe wamwije mu Rwanda. Niwe wamubonye mu Niko Rwanda, abigenza kuri ubu n'ubundi. butaka. Okay, Uwa yitwa Cameroon. Ntahagera, ntahagera. Uwa Cameroon. Bamwoherereza Okay, abantu. ntacyo bitwaye. Akaza kubagira. Uri mu Rwanda niwe tuzi wamuzanye. Ni uwo Yamuzanye wenyine. atazwi, ari umwana. Na Saruponga yarakomeye. Ariko kugira ngo ubone ko ibyo nakubwiye ari ukuri, nta Na Sarponga wazana yarakomeye. ahubwo amwohererezwa, ni uko bamwohereje Bandinjeke, abo bita Basoma. Mayere Kandi Dinjeke. usubiye mu mafoto ya Riwari, Suleiman Sanogo. usubiye mu mafoto ya Riwari, Gumya ushake, urenda kuyageraho. Uri kubyumva? Ninde wazanye wa wundi wagiye muri Espoir, Danyogo? Danyogo. Wamuzanye wese. Ninde wamuzanye? Sinibuka. Mu myaka nk'itatu, ine, Rayon Sport imaze kuzanirwa abataka bagera muri 12. Oya, Bose nta muntu dore muzima urimo. Ikizamini dufite ni gute aba agent bazana abakinnyi mu Rwanda imyaka n'imyaka, nta mukinnyi n'umwe twavuga ngo dore umukinnyi w'intangarugero wajanywe n'aba agent? Hari uhari munyibutse? Ntawe. Abakinnyi tugira imyaka yose b'abahanga ni ababa bavuye muri Congo, i Burundi, hano hafi Uganda, b'abahanga. Ntangiye gutekereza ubundi buryo natangira gukora umupira bitandukanye no kuvuga pe. Ndimo nagura ibitekerezo, kazungu byanjye, ibitekerezo byanjye ntabwo biri hano hafi. Nta n'icyo byaba bitwaye. Usigaye ugira ubwoba bwo kuvuga. Nta n'icyo byaba Oya, bitwaye. ibitekerezo byanjye ntabwo biri hano. Njye nakuvuga ngo Abo umupira ku niba mugani wa mufitemo Hitimana igihe. usigara umunyabwoba biganiro. Oya, umupira kandi mbikuvuze, ubuze simbivuze, simbikubwiye, sinkubwira ngo umumanager w'inzobe nahise nanamuburoka, nanjye namusubije amagambo akarishye. Cyokora namurekuriye icyo bita bombe iremereye. Uze kwihana rwose. Aremereye, ndangije mpita nanamuburoka. Umuntu uyifite iyo foto atwereka umuntu wari wambaye amarinete mu nzove, niwe manager w'umuntu Ubu nibyo bita bintu ndi gukoraho. Niwe manager w'umuntu bita wita uriya mugabo Majariwe. Majariwe simvugana nawe, nta nimero yongera, nta yanjye yigeze atunga. Abantu nta barashaka ibimenyetso bya Rayon Sport y'ubutayiza bimeze ite? Ubwo rero icyo nshaka kuvuga ni iki: Wasira afite antene. Ibya rero by'uko izaba imeze umwaka utaha, ngiye kubibwira Abanyarwanda naba ngiye kubabeshya. Wasira antene niwe ifite, niwe uri mu cyobo cya Rayon, niwe muramenya byinshi. Eh? Widonido. Icyobo. Njyewe uzambaze ibya Nyamukandagira, uzambaze ibya APR n'izindi timu, kuko ngerageza gucukura. Ibiganiro zose uba Ariko uzizi. rero naramubwiye ni Wasiri, antene ni iyawe, ucukumbure umenye Sindatangira ibya Rayon, kuvuga rwose. hatazagira uwongera kugira ibyo ambaza. Antene ni iyawe, komeza. Uransonyoba Koko inkuru ya rwose. Rayon ninyimenya nzayitangaza rwose. Komeza. Nkuriya mukinnyi wari wamenye, Uwuhe? uriya wari wamenye bagiye kuganiriza. Kandi naramenye ko ari Hitimana uri kumujyanayo. Itimana, uriya mukinnyi sha nayikandagira irarora, irarora ngaho hondi. Eh? Paul were ko mbona yaje wenyine biganiro. Ndavuga sinya, ntabwo ari ku kibuga cy'indege. Ndabona hano ku kibuga cy'indege. Asinya, hari umuntu, hari umumanager bari kumwe mu biro Niba bya ureba Rayon. hano iyi foto. Ndi kuyibona iyo ngiyo, urabona nayigezeho. hano, aba ni abareyo sha, bari bamwakiriye sha. Were. Hari umuntu kazuba bita ngo ni Sebudandi Olivier Jimmy, ahise anyohereza APR itsindwa na ni Esperance de Tunis, harya yitsinze 3-2 yo muri Tunisie ibibye. Etoile de Sahel. Eh? Etoile de Sahel. Ni Etoile du Sahel, ahise anyohereza Nta nubwo video kwiba yayo. harimo ikibazo cya Ndori cyo gutakaza umwanya, babona impamvu yo kongeraho iminota myinshi. Dore ngiyo, APR pe, APR, iyi APR itima Yari ikomeye cyane. ishize imyaka 11 kazuba. 2012. Iyi yari No, cyane. ndongera mbavungurireho gato ku muntu Abantu bashaka kumenya Rayon Sport. ku muntu uje nshobora kuba mbisoje. Hitimana yabajije ngo Rayon Sport Uwa kane ushize, ndabanza nsaba abantu ishobora imbabazi. kwiyubaka mu Hari bushobozi amakuru bwayo. nabahaye ngeze hagati ndacikiriza, ndaceceka. Iyo yari source imwe nanayivuyeho. Uriya wa kane ku mugoroba navuganye n'umuntu igihe kijya kungana n'isaha, arambwira ati: "Wasiri, umeze ute?" "Meze neza," ariko ninjye wamwihamagariye. Ndamubwira nti: "Se muntu wanjye, ko igihe nari muri Rayon Sport twari inshuti, mwaje kuntera umugeri w'inyuma gute, ku buryo nsigaye ngera ku rwego rw'uko nkenera amakuru y'ikipe nkayakura hanze y'ikipe? Wasira ari hanze y'ikipe gute? Ibintu bimeze bite? Mahabari bimeze bite?" Arambwira ati: "Rero urihangana, muri iyi minsi turi busy." Ati: "Hari umuntu twariho tuvugana aka kanya, niyo mpamvu warumbuze ku murongo." Kuko namuhamagaye ari kuvugira kuri telefone, ati hari umuntu twariho tuvugana, yari wambwira ati uwo muntu nawe arahita yimenya, Polisi abakinnyi bose irabamaze, ab'ingenzi yatangiye kubavugisha. Bahe? Twebwe tuzinjira ku isoko ryari ko abakinnyi bose Polisi bamaze? Abo ni abandi bashaka injaburo. Abakinnyi mu Rwanda se? Kiba cyenge. Rayon Sport irashaka abakinnyi mu Rwanda? Kazungu APR Clever. irashaka abakinnyi mu Rwanda? Yarabanje arambwira ati icyo nicyo kibazo nari mbanje gukemura bwa mbere. Bande bo mu Rwanda? Ntihagire ukubeshya ngo hari uwo Polisi ishaka mu Rwanda. Ubwo ni abagira ngo batuburire rero. Bayibe. Ayo makuru nanjye rega Nawe yangeze. uyishaka. Kugira ngo bajye ku ngo mu isoko minsi iri huti imbere. Bihuti huti. Umva, Rayon Sport Kazungu. ngo nitongeraganisha urugo baramutwara. Inde? Rayon nitongerera Didier Mugisha baramutwara. Rayon nitongera Kanamugire nyamara urabona yamuhagaze no mu Mavubi, amakipe aramushaka. Oya, nta mukinnyi ya APR ishaka mu Rwanda. Inamushaka baba ari Abanyarwanda bo kongera Na umubare. Polisi ntawe. Aka Rayon kanya nawe bari Sport batangira kuramura. Nawe Polisi nta muntu n'umwe, ntihagire ukubeshya. Kandi Mashami hari abo yavugishije. Mashami se wazaga Arahari. muri Polisi wese Eh, ahubwo wenda iyo uvuga gutyo. Ariko kuwasirira. Mashami uyu munsi ni umutoza wa Polisi, abakinnyi yavugishije se ntubazi? Kazu, kwipima se hari utipima? Cyangwa wenda yasinye ibiri. Ushobora gusanga na Justin Ntawamenya. yabavugishije. Cyangwa yasinye ibiri. Ntawamenya. Umwaka umwe. Ariko Mashami abakinnyi ni umwaka yavugishije umwe. nawe urabazi. Cyangwa se, Urabazi ariko. Wenda kukubwira ngo Abakinnyi yavugishije ariko nawe urabazi. Enda byumva. Uzabona ape Polisi nshya nshya kuva muri staff. Ibyo kuganiriza abakinnyi byo ntubizi. Noneho Ibyo bavuga ngo ngenda Imana Mashami ngo abo Mashami yaganirije. aramushaka. Nanjye icyo nkubwiye ni kimwe. Ngo Ganijuru, ngo Mashami aramushaka. Nakubwiye ngo niba Hitimana arimo kumpa uburenganzira Didier akambwira ngo Ganijuru. nurire, genda. Niba ndimo ndurira, ndimo ndakubitana na habari z'abakinnyi bari kuvugana n'amakipe akomeye bo hanze. Amakuru uri kuyisangira aho aturuka. We rero Ibi bya Mugisha Didier wize ntabwo uvuga abakinnyi bari na Nyarugenge, ubwo ni wowe na Wasiri bagumanye. Ko bivuga ko Mashami ashaka Mugisha Didier, Mana. Yo simbizi. ngo agashaka na Ngendahimana. Simbizi ibyo ngibyo. Ariko hari uburyo bubiri. Kandi Mugisha Hari Didier ukugira ngo Mugisha Rayon Didier ibashyishe. kandi Mugisha yakina Jya mbifata mu buryo bubiri. Mugisha Didier yakina muri Polisi, Kazu. Ubwo ni mucyo uvuga. Mucyo Didier, ahubwo Mucyo Didier. Nabyitiranyije. Sorry, sorry. Mucyo Didier, bose ni abakinnyi ba Bugesera. Bose bavuye muri Bugesera, ngira ngo Ni abadidiye bombi. Ni abadidiye bombi. Ariko hari uburyo bubiri burya. Hari n'igihe Mashami ashobora kuba bamubeshyera. Ahubwo ari amayeri yo kugira ngo Rayon ibongerere vuba. Bihutishe. Simbihamya. Ese Mashami uyu munsi arashaka ababensheri ba Rayon Sport ngo bakore iki muri Polisi? Hari n'igihe babeshyera umutoza kubera ko atari bwisobanura ngo Polisi ngo irimo kubashaka, Mashami arabashaka. Tubishyire mu bwenge, Mashami arashaka Biganiro. Didier w'umusimbura wa Serumogo ngo Soma bimare. kaka. Akahe? Umuntu witwa Mutabazi Anakireti Ati? Ati ngewe ko amakuru, ati amakuru Afite. Ngo turabona atari ngo Ganijuru APR iramushaka kandi APR ifite bagatatu. Ndagira ngo manze nkumvishe uburyo ibintu biba bimeze hanze aha. None se gatatu ba Peru bari he ubu? Kandi bombi bafite amasezerano. Ariko hari abantu Reka nabo- twikomereze. hari abantu uba ugira ngo Komeza. ugira ngo ntibarebe umupira. Kazungu Clever. APR irashaka Ganijuru, hari Christian Claude. Twikomereze. Wagira ati Mvana muri abo bakinnyi, twikomereze. Icyuma cyamaze Kugira ngo kwaka ubu nyine ngubu. Rayon yibwe. Ubu urwego APR icyerekezo cya APR. Bamenyere kwibaza Rayon muri ubwo buryo, ngo abakinnyi ba Rayon, ngo amakipe yandi arimo kubashaka. Reka twikomereze. Iriya APR ikomeye, iriya twavugaga iheruka y'abanyamahanga nyine, iriya yari ikuyemo Etoile du Sahel, sinzi uko byagenze. Yabaga ntibigakubita. bifati. Yabaga irimo Abanyarwanda Karekezi yari batarenze yaragarutse, na Karekezi yari ayigarutse. Abanyarwanda ntibareze rwose. Johnson Bagore kuri gatandatu. Kodo. Umunani Papi. Duhere inyuma, umuzamu yari Ndori. Yego, Umunyarwanda. Kabiri na gatatu bari Bandera. Gatatu yari uwitwa Habibu Kavuma. Mu Mugande. Ni Umugande. Kabiri ari Kose kera ni vuba. Ntabwo ari Ngabora. 12 ubanza ari Ngabo Robert, ngira ngo. Ibiganiro kuseka. Axe yakinagamo Alex na Kodo, Alex w'Umunyabrazil. Gatandatu Bagore. Bagore. Umunani Papi Fati. Papi Barehemu. Fati. Bombi ntibakiri ku isi y'abazima. Imana Bagore na ibakire mu Papi Fati. bayo. Uruhande rumwe rukinaho Dani Wagaruka, Ibiganiro urundi ntugaseke, turi mu Selemani. makuru. Urundi Selemani. Karekezi. Karekezi ku 10. Na Lionel. Na Lionel, 4-4-2. Iyo Karekezi kipe urabona mwaka utaha izaba ikomeye cyane. Karekezi na Lionel Watu wa Semple. Kizuba. Iyo niyo shyaka rero narababwiye. Izindi kipe Wasiri nategereje Wasiri kwama message niyo imwemereye. Niyo Polisi Reka na nkomeze. Iyo kipe urayumva, Kazu? Niba mubyibuka. Abanyarwanda bari Niba bangahe? mubyibuka, Abanyarwanda yari Karekezi Bari batatu. na Ngabo wa Robert ukina kuri kabiri. Na Kodo na Ndori. Bane. Kodo na Ndori, bane. Nabo b'intoranwa. Niba ngo APR nshaka ubu Nuko igomba kuba imeze. Abanyarwanda batatu. Baremereye. Bane ni benshi. Ombarenga Kandi kuri muri kabiri. Champions League nta n'umwe muri Champions League. 11 bose Ubwo ni muri baremereye. shampiyona, muri Champions League. 11 bose. 11 umunyamahanga. Intwaro gusa. Manura. Uranyemeje. Wewe winyobya aya mategeko aporoteje aba bakinnyi badashoboye, ngo erega ngo amategeko ngo arabavugira. Wasiri, umuvugizi wa timu ya Wananchi, cyiza nuko yanabyemeye muhani wa Keneza, ko nta jambo ndimo numva riremereye. Riremereye rya transfer riremereye. Transfer. Kuko ngifite amakuru mpagazeho, mfitiye n'ibimenyetso hano. Reka nongere ngusubiriremo. 12. APR, abakinnyi iri kuvugana nabo baryamye muri camp z'ikipe z'ibihugu. Hari n'abavuye muri CAN. Polisi ntaho iryamye. Wasiri ko numva yibereye kuri ba Ejo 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 ndakurigatisha ku kamayoneze kavanze na ketchup. We tuza, ejo ndakurigatishaho gake. Kuri akanamugire. Umwaka utanze ambara jezi nshya, Hitimana ntazi iyo ari kubwiye mapema. Uzayigura nshyashya. Umwaka utandambara jezi ntazi iyo ariyo ngo nshya. Kanamugire ari mu biganiro. We, umva. Ngo kanamugire ngo ari mu Wowe biganiro byo kongera Wasiri Wasiri. Ariko se nakubwiye ngo Urabona urabona uriya muntu wavugaga ngo wavuganaga n'abakinnyi, mubwira uti subira kuvugisha wa mukinnyi. Oya, ibyo ni Bimubwire, Kazungu. mubwire ngo jyayo. Tumaho Kazungu ajye kumubwira, ni inshuti ya Kazungu. Inshuti ya Kazungu. Mutume kuri Kazungu. Kandi Kazungu uwo muntu bavuganaga Ngo urabona kanamugire yahamagawe, ngo Arsene yahamagawe. Ariko Hitimana Biganiriye isama. Urabona ngo abatoza bacu Imana imbabariye bigakunda. Iyi sama uragongwa. Hari umukinnyi Simba irimo gushaka, APR yateyemo. Aramutse asinyiye APR, Kazungu, nzashaka jezi y'iyo nimero nzayambara. Simba irimo iragira gutya, APR ikagira gutya, Hitima. Barakurura impande zose. Kavuma muremure Habibu w'igikara. Kavuma, Habibu Kavuma. Hitimana ari mu mateka, ari muri Uyu- archive. Kazungu, tujya muri iyi sama. Hitimana ari muri archive. Tujya muri iyi Va muri sama archive. niyo abantu bakeneye. Hari umuntu Simba, hari umuntu kuri reka nanjye kumena amabanga, Kazungu. Kuna mtu mwenye amefanya maajabu match yahuje Simba niyo kipi, akora ibintu bidasanzwe. Ibinyamakuru byo muri Tanzania biramwandika. Cyane. Lakini namenye ko APR yateretseho intebe mu biro, ibintu bigeze kure. Uwo muntu nasinya, Hitimana, ukabona afande aramusinyishije. Wakoze mu majyaruguru. Kazu. Kuri Simba. Urahindura jezi. Yakoze majabu muri match yabahuje na Simba. Uza ahantu ari ubu tuvugana, ari muri camp y'ikipe y'igihugu, ari muri camp y'ikipe y'igihugu, niho ari, niho aryamye. Wakoze mu majyaruguru ubwo simbizi. Ante urabeshya. Ariko Rayon Sport Reka nkubonje. Yabaroje. Reka mbonje Hitimana, Ibiganiro unadanganya. Reka nkubonje utarava kuri mikoro. Nese wabonye nje ukwegereye aho kugira ngo ubonge Hitimana uri kure? Oya, we ugiye mu nzovu, ujye kudushakira. Ntabwo wemere Jya mu kumuvuga gifu. izina. Jya mu gifu. Ntabwo wemere kumuvuga izina. Oya, we na Hiti, ereka Kazungu. Uretse, Njye uretse, ntunyereke, ereka Kazungu, njye ntunyereke. Ntabwo wemere kuvuga izina. Ereka Kazungu. Icyo nakwemerera ni ukuba utavuga izina. Ndakubonjeje ni Ereka, njye Kazungu ntunyereke. aramuzi. Kazungu ahita amena ipirawu. Oya, ntabwo yayimena. Kazungu aramuzi Ntabwo buriya. yayimena. Hariya ngo Majari wa manager we ninde? Majariwa niho muzi kandi ari Ninde? wowe mwageze. Umukinnyi w'imyaka 40. Manager we si Aruno Rakitic. Ntukajya wipanga akazi kose, usikuwa unajipanga kazi yote. Ngewe ndi muri Tanzania. Ngewe ndi muri Tanzania, ngiye kureba match ya Simba na Jwaneng. Nibereye muri hoteli, hari umutipe. En fait, uyu mupira w'amaguru bisaba iyo ugenda umenya byinshi. Hari umwe mu bakinnyi Zana mbe ba Rayon nkuzamukira, Sport. mbe Hari umwe mu ngushakira. bakinnyi ba Rayon Sport Vuga wembe. yatswe Ntikugushakira. nimero, yasabwe nimero n'umwe mu bakobwa b'abanyamakurukazi b'Abarundi kazi. Aramubwira ngo wampaye nimero y'umunyamakuru bita Anta ko nyishaka. Undi ati Anta nimuhurira kuri tele batoya. Uwo mukinnyi arampamagara, ndi ndari turavugana. Ndamubwira ariko yimuha uwo mukobwa nta kibazo. Ndumva ari umwana Ni mwiza. umukobwa. Ni umwana mwiza. Urumva ndavuga ni ntacyo bitwaye we buriya ibyo natekereje ndetse ntekereza ndavuga nibura wabona agiye ashaka kumbaza ibijyanye n'imikorere, kuba yasaba kuza gukorera hano n'ibindi, nibyo byanjemo. Kumva uwo mukobwa afata nimero ayiha manager w'umuntu bita Majariwa. Majariwa afite manager. Manager wiwe Byagenze ni bite rero? manager Reka mbanze wiwe. ntanga ubutumwa hano. Bakubwiye ngo iki? Manager wa Ariko ubwo tukiri kuvuga ku bintu bya Rayon ho gato, Yego. ngasozaho, hari abantu bamwe babwiye bati iryo jisho ryanyu twararibonye, nuko rireba twararibonye. Iyi sama hari utuntu tumwe na tumwe tuzagenda tuvumbura gake gake. Hari abantu babwiye bati ayo maso yanyu twarayabonye, n'uburyo areba twarabibonye, bibaye byiza mukore ibyo muzi kuruta ibindi, ibi ngibi byo mubiharire abandi bantu. Bisobanuye ngo Hari icyo nzababwira abazagura ejo bundi. abakinnyi Rayon Sport sezitaha si ababaguze ubushize, sicyo bisobanuye. Ese ni bande bagurira Rayon, Kazuba? Kazuni, bande bagurira? Ubusanzwe si Ikomereze. Umunyamabanga wa Rayon se? Ikomereze. Witwa nde? Kuko byagenze. Kutamuvuga Kazu ko ari inshuti yawe? Agent, byagenze bite? Ni nako kazi akwiriye gukora. Namenye Patrick niwe ugomba kugurira abakinnyi Rayon. Yaguze gute rero? Saison ishize ntacyo namurenganyaho. Saison ishize ni abakinnyi bakeya Rayon Sport mu Kinyarwanda wa mwana apfira mu iterura. Rayon Sport aho yapfiriye ni muri saison yabanje, yahari ingingo n'abakinnyi benshi b'abatubura, nabo abo twavugaga, wa Munyakenya, abirukanywe n'abasigaye. Rayon Sport naho byapfiriye. Ibiganiro Kugira ngo ko- wubake iyo kipe igororotse, kuko abakinnyi Rayon yaguze saison ishize, uretse ubwabo kudutungura nako iyi saison, ariko hari abakinnyi nka bane cyangwa batanu Rayon Bashaka igomba signing ya Paul Were, nayibuze. Umuntu ubona ifoto ya Paul Were ari gusinya mu biro bya Rayon ayiduhe, ari kumwe no mu manager wiwe Musoni, bari kumwe rwose, ndabyibuka ko bari kumwe. Hanyuma ndimo nitegura kujya kureba match ya Jwaneng na Simba. Noneho mbona ngiye kubona, mbona nimero ntazi inyandikiye message. Nimero utazi? Hasi. Ibirakwandikiye. Yanyandikiye message zimeze gute? Ivuye Burundi se nomero? Yakoresheje nimero ya MTN, ushobora kuba Yo mu bari Rwanda. Uwo mu agent? Uwo mu agent yakoresheje message zo mu Rwanda, nako nimero yo mu Rwanda, arangije ahita anampa n'amafoto yiwe. Yambaye amarinete, ni ukuvuga ngo Majari wasinye mu Nzovu, Mu Nzovu kibuga ku meza, hagati mu ku kibuga babyibuka. hagati, ababyibuka. Hari harimo umuzungu wa Skol, perezida wa Rayon Majaliwa, n'undi mugabo w'amarinete niwe manager wa Majaliwa. Ntabwo ari Aruno, ariko uhura na Aruno, Aruno akakumvisha uburyo ari manager wa Nuza. Aruno, kama uko manager wa Bedi na Pichu, si wanatosha, tafuta bengine wachezaji, nta kibazo. Ariko yarambwira ngo niwe. Ngiye kubona mbona yanyandikiye message, Kazungu, irimo amagambo aciriritse ku rwego ntigeze mbona. Yantutse ibitutsi. Nibuka ko ngiye kwirebera Simba na Galaxy, namaze iminota nka 30 ndi guseka gusa, ndaseka. Nyuma nibwo naje gupereza, nsanga wa mukobwa wakaga nimero yanjye yayihaga uwo muntu, kuko niwe wayishakaga. Uwo mukobwa nyine w'umunyamakurukazi w'Umurundi arayimuha. Yantutse ibitutsi bitabaho. Kabiri keza ndi Akorera mu Rwanda si uwo mukobwa? Yakorera mu Rwanda. Kabiri keza nicaye, ngiye kugaruka, ngiye kubona mbona bari kunyereza ngo niwe ngo wagumuye ngo Majari we, ngo biravugwa Majari wasingira nimero ye. None Simvugana nawe, none se ntituziranye. Yagutukiraga iki? Manager yanukaga ngo ni gute ngo ngewe nshinja ngo Majari we ko yigumuye, donc yanze gukina Rayon Sport ataravunitse. Uribuka ko hari inkuru nigeze kuvuga ko yageze mu biro bya Rayon, perezida wa Rayon Sport Akarakara akavuga ati aranamubwira Ese nabi. iyo nkuru niyo waziraga? Aranamubwira, aramubwira ngo sohoka, niba utabashaka gukina ngwire mwirukane. Ihangane. Bwacya nkumva inkuru zije zirimo ziravuga ibintu bitandukanye, bamwe None se ni wa aba Munyarwanda? Majari we baranziza ko Majari we mvuga ko yagumutse, abandi bati ni wowe Majari muri mu bitugu. Ni wowe mujyanye Burundi se? Ndo maana iyi football yenu yita Imana. Na Kazungu na Wasiri, Rayon Sport ifite ubushobozi bwo kwiyubaka uko ibyifuza, mu mwaka utaha ikazaba ari ikipe ihangana, ko ifite n'amahirwe yo gusohokera igihugu? Erega niba tuvuga ngo turi muri kampanye Cyangwa Skol niyo Skol niyo ikwiye gutabara yo kurwanya ko ikipe zibwa? Ikayongerera amafaranga yo Turi yo muri kurekera. kampanye yo kurwanya ikipe nkuru kwibwa. Turi mu mukwabo. Turi muri uwo mukwabo wo kwirukana abakinnyi. Niba ndibuvuge kwirukana abakinnyi, sinzi ubwo ndi bubivuge, abakinnyi boroshye mu makipe akomeye ntitubyemere. Nibajye mu rwego rwabo. N'abagenti biba amakipe Nibamanuke muri bayahemukira. za Gorilla, nibamanuke mu makipe mato, bave mu kipe nkuru. Ubwo rero mu rwego rwayo Rayon Sport igomba Hari kwiyubaka mu ifoto rwego rwayo. nibutsaga Kazungu mu kanya y'umwe mu bayobozi dukunda, twemera, batuburiye agira ngo aguze umukinnyi, kumbe arapfunyikiwe. Ah, ntunyobye Uriya ntunshomuze. mupapa turamukunda Ariko cyane. niba tunenga abandi tutinenga, Yarahiye nyine. niba amaradiyo guhera mu gitondo kugera nijoro avuga ko umukinnyi yaciye ibintu, urumva ese ubwo abandi bakora Nyine wowe ugurira Niba kuri radiyo abanyamakuru none se ugurira kuri radiyo? Abanyamakuru Nyine ugurira kuri radiyo, aho hazamo akandi kabazo. Genda shaka kuvuga Oya nyine. Kazu, uriya mupapuro uzi ko tumukunda, kuri ariko icyo radiyo. nkubaza, none ugurira kuri radiyo wowe? Kazwago Wowe ugurira kuri ikipe radiyo. igomba kugira Ikipe ekipe igurira kuri ekipe radiyo. ekipe ya igomba Iri kugira fo team. vérifié. Icyo nshaka kuvuga ni kimwe. Igomba kugira team. Ntabwo mwanyumvise. Niba amaradiyo guhera mu gitondo avuga ko abakinnyi bakomeye Rayon Sport ishaka na APR, mu bafana biba bimeze bite? Mu bandi bantu biba bimeze bite? Njye niyo cyerekezo cyanjye nshaka kuvuga. Kazungu. Niba guhera mu gitondo amaradiyo yagejeje nijoro avuga Itima, nta mupira umukinnyi. tuzi. Itimana, ndabisubiramo nkureba. Ahubwo itoroshye ihere no muri Nta twe. mupira tuzi, hita Yezu. Niba umuntu Niba umwana wa Rukinzo akubita pireri Nyarugenge, twese tukabyuka tumuririmba, nta mupira tuzi. Ariko nutangira kuvuga ko nta mupira tuzi, ubwo nawe ibyo uri kujya kureba turaza kubishidikanya. Ndi kwiga kandi ndimo kwiga. Uri kwiga? Ya, ndimo ndiga hitima. Ubwo rero ayo masomo uri gufata, ntuze kutubwira ngo hari abakinnyi wabonye. Jye sinari mpari. Tubifate nk'amasomo wafashe. Jye sinari mpari, nari Tanzania. Noneho ngo uconfirme. Jordi Riyombora Nconfirma. ngo acenga Guconfirme, ngo acenga Kazuba. ngo acenga. Nconfirma. Kazungu, muconfirma. Ndashaka ko unconfirma njyewe. Yitwa Fabrizio Romano, ni umunyamakuru wa mbere ku isi. Biriya by'ubunyamakuru abikora bisanzwe, biriya byo kwiyamiza bisanzwe. Si umunyamakuru, ni umu agent ukomeye urenze. Buriya Romano aragurisha ku rwego rukomeye. Tugize amahirwe tukagira abanyamakuru nka ba Kazungu. Oya. Uretse mvuga interuro yanjye. Reka banza Tugize yisoze. amahirwe Kazungu. tukagira abanyamakuru nka ba Anta batarasa benshi basohoka, apana Hitimana wicara mu Bugesera n'Agahigi na Meya, bakagura abantu kuri telefone na highlight. I Burundi. Tukagira benshi basohoka bakajya hanze, twakwiga tukamenya shida ni nini. Shida ni highlight, ni ukuvuga umuntu tubonye i Nyarugenge avuye muri Rukinzo tukamuririmba. Wikiniye game imwe gusa. Wikiniye game. Abandika, abavuga Kazungu, kuri kuki radiyo. muvuze? Kazungu yagize amahirwe yo kureba kesi bitari Nyamirambo, yahuye n'Azamu. Riyongora. Yaramubonye. Anta ntabwo wambeshye ngo Milton Kalisa ngo arakomeye, namubonye gute se? Kandi amubonye game imwe, Anta. We byihorere ibyo nyine, nakubwira ngo abantu Iyo ni game imwe. We byihorere akoze, Kazungu. Iyo ni game imwe, biganiro. Nabwiye Wasiri, ikintu gitandukanye ni kimwe: abakinnyi bose bakina umupira si bitwa abakinnyi, si bitwa abakinnyi. Bose bitwa abakinnyi. Nyakagezi si umukinnyi? Cyane. Ariko aratandukanye cyane n'umuntu bita Hakimu n'umuntu bita Christianande, biri tofauti. Ni umukinnyi, abarwa nk'abakinnyi. Icyo yakumeninga ni iki? Abantu bajya kureba Ari nayo match, mpamvu. abantu bajya kureba match, si tujya kuri stade turi benshi? Dore ibyago dufite. Ariko benye banajua kabumbu, abantu bajya muri stade akavuga ngo uyu ni umukinnyi. Uyu ni umukinnyi cyangwa se umukinnyi ni mbarwa, bro. Ndomana niyo mpamvu. Ariko game imwe ushobora gusanga umuntu yavuye mu rugo Naguha urugero kugira ngo ubone ko yashwanye umupira tutazi n'umugore umupira oya. n'ibindi Buretse. bintu. Uwo muntu ntabwo Nabivugiye ameze neza kuri iyi mu kibuga, mikoro. washwanye n'umugore Nabivugiye cyangwa kuri iyi bagusohoye mikoro, mu abantu nzu. baravuga ngo ni Anta. Narabwiye ngo ikipe izagura umuntu bita Ismaila Moro, ajya mbabarira muvuge, niwe nzajya ntanga urugero, izaba ihiye. Abantu bavuga bati: "Anta buriya nta mafaranga bamuhaye, buriya ntamukunda." Ake bya Buriya Moro harimo ndabyibuka, warabivuze. Buriya harimo ki? Kandi namuvuze akiri muri Etincelles. Buriya agenda gute uzi muri Ishyaka n'umurava ngo ayimama ndaraye, ayimama ndaraye, ngo ayimama.